kayuta kataya fati agabu. Papa de mokoyan, kichi oji. Birumve kana papa demokrasi nta wundi bavuga ni barafinda sechikuba friend abana bose baramuzi bamwita nde papa demokrasi kikiyo ruta kuri igisubizo ruta muzika ruta waratsinze waramamaye ruta uri ishaka nyashaka. Ndabashuje mwese abakurikiye Amateka TV Rwanda, iyi kaba ari televiziyo Amateka TV Rwanda, kaba televiziyo ya Ruda y'ishyaka Ruda riyobowe na Bwana Barafinda Sejikubo Fred, akaba ari ishyaka ry'uburyohe, akaba ari ishyaka rishingiye ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku rwego rw'u Rwanda n'ibihumbi 200 ku rwego rwa Afurika ndetse n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi yose. Reka tubanze tumwakire, nawe abanze abasuhuze. Umwanya ni wawe Perezida. Muraho, muraho neza, mukomere, mukomere cyane. Banyarwanda, Banyarwanda kazi mwese, Banya East Africa, Nya East Africa ni kazi mwese, Banyafrika, Banyafrika kazi mwese, baturi isi, bagore, bagabo, inkumi, abasore, ingimbi n'abangavu, n'abana batoya cyane. Mwese muraho, mukomere cyane. Uyu ni umusaza Barafinda Sekikubo Fred ubasuhuza kandi ubifuriza ibyiza, ineza n'ibyiza by'ineza ku isi ya Rurema. Amaze kudusuhuza rero mwese muramwiyumviye, ni tugarutse rero ku muri izi studio za radio na televiziyo Amateka TV Rwanda mu kiganiro cy'uburyohe, ndakite cy'uburyohe, kuko tugiye kugaruka ku ngingo ikomakomeye cyane iri kugenda ivugwa hano ku isi yose, ku isi haba mu Rwanda haba muri Afurika yose, igomeje kugenda yibazweho na benshi. Iyo ngingo ni iyihe? Ni ingingo yibaza ku mukuru w'igihugu cy'u Rwanda, bibaza mbese bimeze gute. Dufite amahirwe yo kuba dufite nyakubahwa Perezida wa Ruda uyu munsi muri studio zacu, tugiye kugenda tubigarukaho twibaza ese bimeze gute mu Rwanda, ese Perezida ari hehe, ese ahugiye mu ki, ko amakuru avuga ko yaba atakiriho, ese niba ariho yaba ari hehe, ko kuva iki cyorezo cyatangira abanyarwanda batamubona ku mateleviziyo ngo agire icyo batangariza. Twabonye abaperezida benshi batandukanye, twabonye Museveni ari gukora siporo yereka ko abaturage bagomba gukora siporo, twabonye Magufuli ari mu butayu ari gusenga Imana ngo ihagarike icyorezo, twabonye Nyakwigendera Nkurunziza ari gusarura ibihaza n'abandi ba Kisekedi n'abandi bose batandukanye, ariko aho mu Rwanda ntago tugiye tubona Paul ari imbere y'abaturage cyangwa se n'ahandi, uretse amafoto yagiye agaragara uyu munsi wa none ibitangazamakuru bitandukanye byo ku isi bikaba biri kutangaza inkuru ko yaba atakiriho. Mbese Perezida, iyo nkuru wowe uri kuyumva gute, uri kuyifata ute? Mukomere cyane, murakoze nanone kuba mumpayiri ijambo kuri televiziyo y'Amateka Rwanda ya Ruda ikorera Washington DC, ifite ibirindiro headquarters za televiziyo ya Ruda na radio ya Ruda. Aho ngaho kubiye urupfu, urupfu koko rubaho ku isi ntawe rutinya. Nimba ntawe rutinya birashoboka, nimba atakigaragara ku maradiyo, ku mateleviziyo kandi amavidiyo agomba kuba masasa, atagomba kuba asaze ba tekinika bakoresha babesha, kuko umuntu ari kuri televiziyo live ubu mubona ibiganiro biri live bitari by'ibitekinika ubu bibona, no kuri radio umuntu yari kuri radio ubu mwumva. Ibyo byose rero nimba nta biganiro bikinyura kuri radio, ku maradiyo bye no ku mateleviziyo hose, ibyaba bikoreshwa ubu ngubu byose byaba ari bitekinikano. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, nimba yararwaye ubwo yagiye mu bitaro
bavuga ko yagiye mu bitaro byo mu Bwongereza London n'ahandi muri Israel. Aho hose rero si mu Rwanda ni hakuriya y'amazi magari. Icyo gihe yagenda n'indege, yagiye n'indege ye ishobora kuba nayo itari ku kibuga cy'indege cy'i Kanombe. Ubwo iriyo nimba iriyo nyine, ubwo ni ukuvuga nawe niyari. Nimba rero ariyo yaguye, ntabwo bipfa gatangazwa ku kanya haba hari indi migenzo, indi mihango babanza kunyuramo y'ibitaro, ibiki inzira babanza guteguramo ukuzanwa kwiwe imbere mu gihugu, nabo bakitegura ibari imihango miremire. Niyo mpamvu batinda kubigaragariza Abanyarwanda, baracyashakisha aho babihera babivuga, ariko bitinde bitebuke bizavugwa. Yaza kuba hari abavugira ku maradiyo, yaza kuba hari abavugira ku mateleviziyo, yaba iyo mu Rwanda, East Africa, Afrika no ku isi hose. Ariko twagiye dukurikirana n'amateleviziyo, bavugaga ko yagendaga avuga ibiganiro, ibyo byose tujya dusanga kimwe cyakorewe muri African Union, ari byo bagenda bafashisha ku nkoranyambaga ngo yari mu nama, ari mu nama, kandi ibyo byabaye imitagiye. Ibyo ni iby'ibiganiro byatambutse kera, abatekinisiye bifashisha bakavuga ko ari ibiganiro aba yakoze yagize, kandi atari byo. Ibyo byose barekeraho gutekinika, kuko ntibazatekinika imyaka igihumbi, ntibazatekinika igihe kirekire. Urupfu rubaho, nimba yarapfuye babitangarize rubanda bave mu gihirahiro, hanyuma asingurwe mu cyubahiro, abaruda tujye kurahira, hanyuma igihugu tugishyire ku murongo, mudahita mu murongo ugororotse, kugira ngo turinde bano bantu barayisubiranamo ryabo, bashobora gusubiranamo abavuye nk'i Burundi bagasubiranamo n'abavuye i Bugande, none ugasanga intambara ziravutse z'urudacya. Ibyo byose bikazana amakimbirane mu Rwanda, kandi twari tumaze agahe turi mu gahenge. Ngira ngo biri kumvikana neza, niba hari yakagombye kwigaragaza igihe cyose yamaze atagaragara, ngira ngo ahubwo ese nk'umukuru w'igihugu wamaze igihe kingana gutya atagaragara, ntiyakagombye no kuba yakanabihanirwa bakiriho? Birumvikana, inshingano z'umukuru w'igihugu ni ukugaragarira rubanda agaragiye. Bityo rero yamaze igihe kirekire ataboneka, atera urujijo mu baturage, nabyo bita umutekano muke. Bityo rero agomba kwiyerekana, nimba hari akajya kuri radio zitandukanye z'igihugu, na radio ya Rwanda y'igihugu, na televiziyo by'igihugu, akavuga akigaragaza. Ibyo byose bikagaragara. Nimba ari mu bitaro arembye, nabwo mikoro zamusangayo, nta kavuza na gatandu, nta gatangaza karimo, bakamutunga mikoro akavuga, nabyo agasobanura n'uko amerewe. Nimba arimo koroherwa akabisobanura. Ibyo byose byatanga icyizere n'ihumure mu Banyarwanda, hanyuma tukamenya ko rwose umukuru w'igihugu arwaye, ariko arwaye ubuhoro, azoroherwa, arimo koroherwa, azakira. Ariko ibyo byose nibabigira ubwiru, ninavuge ni ikimenyetso kigaragaza ko atakiriho koko. Birumvikana neza ko yaba atakiriho, bitewe n'ibimenyetso biri kugenda bigaragazwa n'ibitangazamakuru bitandukanye biri ku isi, kandi umva ko ntago ibyo bitangazamakuru bibeshya. Niba bibeshya, niba binyomoze, kuko no bafite ibitangazamakuru. Kandi tujya ngo duhumurize abantu be gukuka umutima cyane. Bamwe batangiye gusubira mu rugano bashinga amacana se bya Perezida wa Ruda,
abo ngabo twagira ngo tubahumurize uko twe ntago rudizihora bitewe n'ubugome bakore president wa Ruda batangira bamusembya bagatangira kugira ubwoba yuko azihora ntago azihora nibahumure ariko iminsi cyangwa isi izabishyuza ubugome bagiye bagirira umunya politique mwiza w'amahoro none president ikindi kibazo umuntu yagarukaho muri icyo kibazo cyo kuba umukuru w'igihugu ataboneka akavuyo ubwambuzi ubusahuzi ubwicanye buri kugenda bugaragara mu Rwanda ndetse mu Rwanda akaba hari ikintu gisa n'icyunamo kuko guhera samu yanagwa abantu igihugu ubona ko kiba cyahinduye isura ngo ni ikibazo ngo cya COVID ari kugenzuye usanga atari yo kuko ngo yishe ngo hanishwa gucibwa amafaranga sinzi yo COVID nawe niba ari kubibona nge mbona ahubwo basa nkaho batangiye icyunamo mu buryo bitiriye icyorezo cy'icyunamo kuko ubona muvoma mu Rwanda zitahagaze neza abantu bagenda bikandagira iyo sayegera bakagomba kuba bageze aho bataha ubwambuzi buriho ubwabwo bufashe indi ntera iri ku rwego rwo hejuru aho guci ibihano bihaye no guca abantu amafaranga byumvikane kuba ari gukenesha abantu ku rwego rwo hejuru umuntu akibaza se amafaranga yo gucibwa abantu ari gushyirwa he ari kujya gufasha abaturage ndetse n'ikindi kiri gukurikira kiri gutera urujije abantu benshi bari kwibaza batese barwaye ba corona ko tutababona usanga umuntu yibaza mudugudu ntuyemo ko ntawe ndabona abantu bakibaza kuri icyo kibazo nyakubahwa aka kajagari kariho uri kubona kari guterwa n'iki ari guterwa no kubura kumukuru w'igihugu yadahari birumvikana niyo mpamvu buri umwe yikorera ibyabonye buri umwe yikorera ibyashatse ugasanga bitwaza coronavirus kandi coronavirus samoya kuzamuka ntabwo ari bwo yandura kuburyo ngo barayibarinda bababuza kugenda kandi baratangaje kumugaragara ku Rwanda rukora amasaha 28 ibyo byose byabaye ibinyoma icyo ni igihanga tubafatanye ubwo baremeza ngo samo y'abantu babe bareke yawo gukora ibyo ngibyo byose ni ibintu bidasobanutse birumvikana mukuru w'igihugu ni ikimenyetso kigaragaza ko atakibaho kuko abajya kuri radio na televiziyo akabyamagana kandi akageza abanyarwanda disikuru igendanye na coronavirus bityo rero kugira ngo ayibarinde nawe ayirinda bityo rero nimba nta nyigisho kuri coronavirus mukuru w'igihugu atanga nawe ubwe yamuhitana birumvikana n'abandi bose yabahitana bityo rero inyigisho ni ingenzi kugira ngo tushobore kwirinda icyorezo ako kazagari rero kose ako kagomba kuvamo kagomba guhagarara kugira ngo nibya bindi navuze isubiranamo ryabo igitse cyabavuye aha bagasubiranamo n'abaturutse runaka ibyo byose ni ibimenyetso simusiga bityo rero kambe mpiniye hano ariko amakazagari bakarinda abanyarwanda kuko babahombeze cyane hirya hino bari mu gahinda babateye agahinda barababaye twabaruda turavuga tuti abanyarwanda bibabonabonesha bibabashira mu kaga twe bategura ahubwo tujye kurahira tubakure mu gihirahiro hanyuma tuzatangaze nimba mukuru w'igihugu akiriho cyangwa atakiriho hanyuma ibyo byose habeho n'imihango yo kujya gushyingura kumushyingura mu cyubahiro batavaho babirwaniramo ugasanga inyeshamba ziravutse imitwe itavuga rumwe batangiye kurasana bakajya kurasiramo n'abanyarwanda kubera kurasana ryabo rishobora kubokama bityo rero kandi nta mututu w'imbunda narababwiye uzakora ibintu byose ubu ni diplomasi Eyo rero yari president wa Ruda mwumvaga rero tukaba tubashimiye abari badukurikiye kuri iyi televiziyo yacu Amateka TV kandi tubabwira mukomeze mukurikirane ibiganiro byacu Ruda ihagaze bwuma kandi tubabwira ko Ruda yiteguye kuhasesekara hanyuma igashyira mu bikorwa nkuko yabyiyemeje murakoze mugire ibihe byiza Akayuta kata ya fati ya ngabu Papa demu kaya Kichi yoni Birumbe kana papa demu korase Na undi bavugani barafinda Sechi kubo friend Abana bose Baramozi
bamwita nde papa de mukoya kikiyo ruta muri gisubizo ruta muzika ruta waratsinze waramamaye ruta urisha kanyashaka Ishaka ry'uburyohe utabona handi hose Ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi Ishaka ry'uburyohe utabona handi hose Ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi yose Rwanda Revolutionary United Democratic Advances Greatness party mu mashyaka yose uri rya mbere ku mpamvu z'uburyohe nziza zirengera bose abakire n'abakene bose tuzisangamo abakomeye n'aboroheje bose zirabarengera utanu uburyohe abantu bose dufata kimwe demokarasi nziza cyane ikuraho ihohoterwa n'ihohotera gucagereza n'ibindi byose by'imonogoje byangije ikiremwa muntu ku isi maze tukagira Afrika nziza Afrika ibereye abanyafrika maze Afrika ikaba uburyohe ruta izazamura imishahara ku barimo abasirikare n'abaganga ni ruta yakataraboneka ku isi yose ni ruta igiye kwita ku buzima bw'umuntu ruta maze tutangira ishoramari mpuzamahanga twandika mu kirere ijambo ruta indege zakataraboneka maze tuzamura ubukungu bw'igihugu twiteza imbere duteza imbere ikiremwa muntu kuva cyabaho iri ni ishaka nyashaka ni ishaka ritaraboneka ku isi yose ruta n'uburyohe ruta izamamara ruta izatsinda ruta ishaka nyashaka